abanyarwanda bacu mugani ngo ijoro riba ruwariraye undi nawe ati uko byagenze bari umupfu hanyuma ari kukurikiye hati inkuru mbariranira tuba muri aba bacu mugani bose twe turaje hagati turarame tubabarira inkuru itari nkura mutima ahubwo inkuru y'ubutware butagereranywa bw'ingabo z'u Rwanda ingabo z'igihugu zakitangiye ku rwego rusigeze rubaho mu mateka y'ingabo za Afrika tiye kugaruka kuri operasiyo yiswe Kitona imwe muri operasiyo kabuhariwe ingabo z'u Rwanda gutaka bwa Kongo na Angola mu cyegeranyo cyacu turabanza tugerageze kwerekana abantu itandukanirizo ry'intambara isanzwe n'ikitwa operasiyo zihariye zikunze kuboneka mu ntambara zitandukanye cyangwa hakaba n'ubwizo operasiyo ziba kanya gato zidaherekeje intambara wavuga ko muri no mise habaye intambara z'urudaca nyinshi ariko hakarangwa na operasiyo za gisirikare nyiya zibarirwa ku ntoki ntiyabakabije ku isi habaye operasiyo zihambaye zabaye ibirangirire ku isi yose nka operasiyo Entebbe yakorewe kampari ikozwe n'ingabo za Isiraheli zari zije ziyemeje kubohoza imbohe zabo ese ibi byatangiye gute operasiyo Kitona yatangiye ite ibijya gucika bica amarenga Rade Zire Kabila yabanje atoteza bari baramufashije urugamba ubwo urugamba rwo kubohoza Zaire ku ngoma ya Marechal mu mutu sesese kuko kungendo wa zabanga rwasozwaga habayeho ku butegetsi gushya gushyiraho ingamba zo kubaka igihugu cyari kimaze gufata izina rishya rya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nyuma ariko yo kwirukana mu mutu sesese kuri ubutegetsi bwa MPR cyangwa se Mouvement Populaire Républicain mu magambo arambuye ishyaka rukumbi ryayo baraga Zaire kuva kera byashoboka ko hari bitarumvikanyeho neza n'abari barashyize hamwe kugira ngo intambara yo kurwanya no gutsinda mu mutu sesese ko ibashe kugenda neza uko niko operasiyo Kitona yaje rero aho ari perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bwana Dore Désiré Kabila yasemo gutandukira igihango cy'inshuti z'urugamba agatangira guhohotera abamufashije urugamba yibagije ko muri bo harimo n'umugaba w'ingabo ze za Kongo Kinshasa muri icyo gihe yari General James Kabarebe amwe muri abo banyarwanda bahuye no kujerajera kwa Dore Désiré Kabila harimo General James Kabarebe umwe mu bajenerali bo mu karere k'ibiyaga bigari banditse amateka mu rwego rwa gisirikari kubera ubuhanga bwe amwe n'ubwitange bwabo yari ayoboye cyane cyane mu ntambara zabaye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byatangiye ari ku itariki ya 13 Nyakanga 1998 ubwo Dore Désiré Kabila yirukanaga General James Kabarebe ku mwanya w'umugaba mukuru w'ingabo za Kongo Kinshasa yari ayoboye zose uko zakabaye kuva icyo gihugu cyari kimaze kubohorwa guhera mwaka 1996 mwaka 1997 ndetse mwaka 1998 muri icyo gihe Dore Désiré Kabila yatangije ibikorwa byo kubiba amacakubiri mu basirikare ba Kongo yo kwanga abasirikare bagenzi babo abari bibasiwe n'abatekinisiye b'abanyarwanda hamwe n'abandi bakomokaga mu miryango n'amoko avuga ikinyarwanda b'abakongomani guhera icyo gihe amakimbirana baratangiye ndetse bamwe kandi benshi tumaze kuvuga haruguru barishwa Kinshasa yose bajugunywa mu mugezi wa Kongo uhinduka umutuku guhera ubwo kandi Dore Désiré Kabila yahise yangura umwuka abasirikare b'u Rwanda maze ashira imumu kugeza naho apanze kubirukana ku butaka bwa Kongo Kinshasa uko kwirukana abasirikare biganjemo abanyarwanda n'abandi bake b'abagande ari nako kwaje mu dukoryo twa gisirikare n'ubutasi bukomeye kuko ngo hari naho Dore Désiré Kabila yatekereje kubapakira indege bose akabohereza Goma Kigali ariko ahita anapanga itsinda kabuhariwe mu guhanura indege hakoreshejwe za misile zirasa indege ngo bose uko bakabaye bashiriremo abyita impanuka ariko inzego z'ubutasi z'u Rwanda ngo zibazamutahuye nubwo bitavugwa cyane ariko ibajije abashobora kuba babizi bakobwira ko ingabo z'u Rwanda zari Kinshasa zamusabye ko yafata abandi bakuru b'ingabo bakomeye arimo n'umuhungu we bakazana n'abandi muri izo ndege kugeza bageze Goma kwari nko kuvuga bati maze zihanure nawe yihekure ikintu cyateye Dore Désiré Kabila umusonga mu rubavu bikarangira atageze ku mugambi we wo gutikiza abo basirikari bari baramushyize ku butegetsi Dore Désiré Kabila yashizwe kuko yahise atangiza ibikorwa byo kwibasira ba batekinisiye twavuze haruguru b'abanyarwanda n'ababandi bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ariko baba kongomani maze si ukubica karahava ibi byatumye abahanga mu bya politike no mu bya gisirikare batangira kubona ko wirukana umugore ugugu ni gufa ukazana urimira bunguri kuko Dore Désiré Kabila yari azanye udushya n'uwo yasimbuye atigeze akora two kwica abanyamurenge n'abimasisi bari biganjemo abavuga ikinyarwanda ku itariki ya 2 Kanama 1998 Dore Désiré Kabila yari amaze kwirukana no kohereza ingabo atifuzaga mu gihugu cye iwabo mu Rwanda na Uganda abanyujije Goma tugiye kurebera hamwe uko operasiyo nyirizina n'uko urugamba rwaje gutangira Goma na Kitona kuri uwa 3 Kanama 1998
nibwo aba basirikare birukanwaga Kinshasa batangiye kwigarurira Goma n'inyengero zayo, naho bukeye bwaho itsinda ry'abasirikare b'abakomando kabuhariwe bo mu ngabo z'u Rwanda bari bagejejwe Goma ngo bambuke Rubavu banze gutaha nk'imehe. Batekereje kuri bagenzi babo bari basigaye bari kwicirwa Kinshasa bajugunywa mu mugezi wa Kongo, ibintu babonaga biteye ubwoba n'agahinda. Bukeye bwaho babagurutse kare basubiza amasi ya Kinshasa. Mu rukerera rwo kuwa kane kana 1998 babibigaruriye ikigo n'ikibuga cy'indege bya gisirikare i Kitona. Iyo tsinda ry'abasirikare 500 b'u Rwanda baherekejwe n'aba Uganda barashishaga ibitwaro bya rutura bambariye urugamba, intera rimwe bati dusubireyo ibisi ibintu by'abantu babagabo gusiga bagenzi bacu babagwa buhongo. Mu ndege Boeing 777 ya kampani y'ubucuruzi igenga ku ntera y'ikilometero 1700 ingabo zirahafata diridiri no ku kibuga cy'indege cyari kitaruye Kinshasa. Ikibuga cya Kitona iki kandi kikaba cyari kinubatse mu kigo cya gisirikare cy'ingabo zirwanira mu kirere za Congo Kinshasa, kuko cyari giherereye mu ntara ya Basa Congo ahagana amajyepfo ya Kinshasa ku birometero bikabaka 320 uvuye mu murwa mukuru wa Kinshasa. Igitego cya mbere cyabaye muri operasiyo ni ibanga yakoranywe kugeza aho mu rugendo indege yari itwaye ingabo z'u Rwanda yari inzigwa Kitona. Ingabo zivamo zirwana kugeza zigaruriye ikibuga cya Kitona indege yaguyeho, hamwe n'ikigo cya gisirikare cyose Kinshasa iri kurira mu myotsi itazi byabaye. Operasiyo zose ku isi zigirwa n'ibintu bine ari byo ubutasi bunoze, ubuhanga bw'abasirikare bayikora, ndetse n'ibanga rihambaye zakozwemo. Kandi abasirikare b'u Rwanda bari babyujuje cyane kuba bayoboye ari we General James Kabarebe yari azi ko Kongo ihagaze ijana kurindi. Icya kane kandi ni impamvu nyamukuru iyi operasiyo. Mu minota 30 akazi ko gufata Kitona kari karangiye. Intego yari gufata Kinshasa mu gihe gito, ariko cyane cyane mu bijyanye n'amayeri ya gisirikare, ibyo bita mu cyongereza military and war strategies. Abo bakomando b'u Rwanda bagombaga kubanza gushegesha ibirindiro by'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hakoreshejwe uburyo bwose. Budakeye kabiri inkuru yabaye kimamo ko General James Kabarebe yageze Kitona ngo kandi ari bunywe icyayi Kinshasa. Kinshasa abicagabanya murenge bari biganje mu kigo cya Chachi bagize ubwoba, abandi baromoka bariruka batarumva n'isasu na rimwe. Urugamba kuri Matadi no ku rugomero rwa Inga. Mu ntambara zabaga zikaze bidatinze nk'uko twabivuze haruguru, ingabo z'u Rwanda zohereje ubutumwa butanditse yewe butari no mu majwi, ahubwo bwari ubutumwa bw'amashusho y'umwijima bwagombaga gusomwa na bose atari rero Radio Zere Kabila gusa, ahubwo bwari ubutumwa bukubiye mu nyigashatu zikurikira. Ingingo ya mbere, Kinshasa na Brazzaville zacyuze umwijima bitigeze bibaho mu buzima. Ingingo ya kabiri, inzara yagose umujyi wa Kinshasa warutuwe na 3,600,000 biratinda akarya umugabo hagasiba undi. Ingingo ya gatatu, ikitwa ikinyabiziga cyose cyageze inyota kirahagarara hakarahava. Muti gute se kandi? Ubwo Rwanda Desire Kabila yari gukanaguzwa yibaza ibimubayeho, ingabo z'u Rwanda zari zamaze gufata umuhora wose n'ikibaya cy'uruzi rwa Congo, hamwe n'umurongo wose uturuka ku cyambu cya Matadi kinini kiri mu nyanja ya Pacifique. Aho hari kwa 13 Kanama 1998 nyuma y'iminsi 9 urugamba rushyiditse. Kicyambu kandi ni wari umutima wa Kongo Kinshasa yose. Hakurikiyeho kwigarurira urugomero rwa Inga. Rwa rugomero ruri munini ku isi nzima rwavagamo amashanyarazi amurikira Kinshasa na Brazzaville, kandi hananyuzwagamo uruhombo rutwara amavuta ya esanse ruyagaburira umujyi wa Kinshasa, byose birahagarikwa. Rwa Desire Kabila ahugiye mu kwihimura no kwica abanyamurenge. Gusa byari binagoye kubyita kwihimura kuko bo ntacyo bari baramukoreye kibi, ahubwo rwasaga n'urwango rudasobanutse n'imyumvire ye bwite itari ihwitse ku mibanire y'abakongomani bavuga ikinyarwanda n'abandi. Aha kandi naho habohojwe uruganda rucukura peteroli rwa Muwanda muri Kongo Kinshasa. Bigaragara ko kandi n'ubu iki kibazo Rwa Desire Kabila yasize akongereje kigicumbekana magingaya. Matadi imaze gufatwa, Kinshasa ikicwa n'inzara. Inga ikimara gucapwa, Kinshasa ibaye umwijima, niho Rwa Desire Kabila yabaye nk'ukanguka ariko amazi yari yarenze inkombe. Operasiyo Kitona iribase ku nkingi eshatu za mwamba. Inkingi ya mbere kwari kubaka kuri morale y'abayikoraga hatitawe ku bukana bwo barwana. Mu ndimi cyangwa terime za gisirikare bibabyita asymmetric military war and strategies. Abantu barwana batanganya umubare w'abasirikare n'ibikoresho nta wagereranye bya bombi ku mpande zose, ariko urugamba rugasutama. Byumvikane ko
ingabo z'u Rwanda zari ku birometero 2000 byaho zagakuye inkunga kandi zikaba zari zigoswe imande zose n'umwanzi ukwema gace ko hakurya mu bwinjiro bw'inyanja bwa Kabinda bubarizwa ku butaka bwa Angola hamwe na Congo Brazzaville. Ahandi hari amashyamba manini kandi asaba kugenda n'amaguru kugeza Kinshasa. Icya kabiri kwari ukwibanda ku gufata Kinshasa, abicwaga bakabona agahenge kandi Kinshasa igafatwa bwangu. Inkingi ya gatatu ariko itavugwa cyane nuko haba mu ngabo za Congo Kinshasa nyirizina n'abandi banyamurenge bari bararongotaniye Kinshasa nabo harimo abifuzaga ko akavuyo Karura Desire Kabila gahagarara kubera uvandimwe bari baramaze kubakira mu munambara barwananye bose babohoza Congo. Niko byagenze rero mwanda irafatwa, ingabo zikazi namwe ku muhanda Boma kugera Bwama, icyambo twavugaga cya Matadi gifatwa ku itariki ya 13 kana 1998. Icyo gihe Rura Desire Kabila hisa hunga Kinshasa, operasiyo ihindura mu isura mpuzamahanga. Ubwo Perezida Rura Desire Kabila yumvaga inkuru y'incamugongo k'ingabo z'u Rwanda zatangiye kwinjira gahoro gahoro muri Kinshasa, yafashe indege arahunga ahungira mu biro bye bya Rubumbashi mu ntara ya Katanga y'ubu. Ageze Rubumbashi, Perezida Rura Desire Kabila yahise yiyambaza bagenzi be bo mu bihugu bihuriye mu muryango wa SADC, wa muryango w'ubukungu w'ibihugu by'amajyepfo ya Afurika. Nelson Mandela ari umukuru w'intebe y'uyu muryango wa SADC, yahise atumiza inama y'igitaraganya yahuje ibihugu by'ibikonyozi mu bya gisirikari muri ako karere. Iyi nama yahuje abaperezida ba Zimbabwe, Angola, Namibia kwa 2022 kana 1998, bikanga ko batinze gato bakwisanga Kabila yacyuye umunyu tayari Kinshasa igafatwa batari suganya. Ingabo za Zimbabwe zarwanaga umuhenerezo. Ibi ariko byabaga tayari ingabo za Zimbabwe na Namibia zaratangiye kugera Kinshasa ngo zitanguranwe n'iz'u Rwanda gufata uwo mugi. Bukeye bwaho nubwo iyo nama yari irimo kutumvikana kumwe ku cyakorwa, Angola yafashe umwanzuro wo kwiyemeza kurinda umujyi wa Kinshasa mu gihe abandi bari bakisuganya, kuko nta mwanya wari usigaye wo kurokora Rura Desire Kabila wari wabitabaje, dore ko n'abadiplomate bo mu burengerazuba bw'isi bari batangiye guhambira utwangushye. Guhera ariko ku itariki ya 23 Kamena uwo mwaka w'1998, ingabo 2500 za Angola zitwaje ibitwaro karahabutaka n'indege z'intambara na za kajugujugu mu kirere ibifaru bitabarika zambutse umupaka zica ruhinganya ingabo z'u Rwanda zitangiza urugamba rutari rworoshye ku mpande zombi. Urugamba rwari rukaze imbere n'inyuma hahana umwana rya nyina niyumve, ariko ingabo z'u Rwanda zibanywesha amazi. Kwa 26 Kanama 1998, nyuma y'iminsi 22 gusa operasiyo itangiye Kitona, ingabo z'u Rwanda zari zamaze kugota Kinshasa yose zanigaruriye ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Njiri murasirazuba bwa Kinshasa ahagana mu gace ka Kasangururu. Hano niho urugamba rwari rukaze, kuko ubwo Kinshasa yari ibonye abayirwanirira bavuye mu ngabo za Zimbabwe kandi zikomeye cyane. Inyuma hahandi ingabo z'u Rwanda zafashe mbere kubera hahanaga imbibi n'igihugu cya Angola, nkuko twabibabwiye haruguru, za ngabo za Angola zari zagose hose ndetse zanatangiye kwigarurira tumwe mu duce twari twarasizwe inyuma n'ingabo z'u Rwanda zitigeze ziteganya ko naho haturuka umwanzi. Ihurizo ryari ritoroshye ku ngabo z'u Rwanda mu mirwano y'imbere n'inyuma. Icyo gihe ingabo z'u Rwanda zahindukiranye za Angola zinafata ubutaka bwayo zibumarana iminsi itari mike. Muri inkuru dukesha umwanditsi w'amateka n'inkuru za gisirikare bwana Colonel Komar Pruma, akaba n'umwe mu basekombati mu ngabo za Amerika, uyu mwanditsi kandi anigisha amasomo y'igisirikare n'intambara muri za kaminuza zo ku isi zitandukanye. Muri iyo nyandiko itangajwe ku itariki ya 26 Gicurasi umwaka wa 2007 ku rubuga rwa Military History Online, ubona ko uko iminsi yigiraga imbere ariko intambara yahinduraga isura. Ubwo ingabo zasiganwaga no gufata Kinshasa, nawe wibazaga ko Angola yakwisuka muri uru rugamba ngo ihere inyuma maze Zimbabwe nayo ituruke imbere ibibazo bivuke. Icyo gihe ingabo z'u Rwanda zahawe amabwiriza yo gutangira gusubira inyuma mu misozi ikikije Kinshasa, ndetse ziri inyuma zikirwanaho bikomeye. Ibintu byaje gusa n'ibicanze Angola yahururanye n'ibitwaro karahabutaka. Gusa Angola niyahiriwe neza kuko yasanze abasore bikubye mu mashyamba, Angola ikabura uwirasa n'uwireka, byayisabaga guhindura intambara ikarwana kinyeshyamba ariko igasanga ntabwo ari byo yaje yiteguye. Ibi byashoboza ingabo z'u Rwanda kwisuganya ku butaka bunini kuruta u Rwanda inshuro 20, nta ndege, nta modoka, byose kandi bigafatanwa no kwishakamo ibibatunga, nk'uko n'inkomere zagombaga gutwarwa no kuvurwa kuko nta ntambara itagira inkomere. Aha niho uru rugamba rugera rugacanga abanditsi, kuko umugambi wa Angola na Zimbabwe kwari ukuza bakagota ingabo z'u Rwanda bakazita muri yombi, ariko byarangiye nta n'umwe baciye iryera kugeza naho bibaza ko ibi bintu byaba birimo ubumaji bikabayobera. Kuva ubwo
abasirikare bahuje umugambi wo kurekera Kinshasa mu maboko ya Zimbabwe ariko bahindukira na Angola nubwo itamenyaga bo barwana ari nabwo Kabila yagarukaga Kinshasa. Bivugwa ko ari ingabo z'u Rwanda zaba zarihinduye nk'abasivile zigatangiza urugamba rwa Guerrilla dore ko binavugwa ko izi ngabo ziri mu zizobereye bene ayo mayeri y'intambara muri Afrika. Bidateye kabiri ingabo z'u Rwanda zateye igihugu cya Angola ziciye inyuma ingabo zayo zari ziri muri Congo ariko kubw'amahirwe make zitunguka ahantu bita Makerado Zombo ariko mu ruhande rwagenzurwaga n'umutwe wa UNITA wayoborwaga na Jonas Savimbi. Iyi nkuru ikomeza ivuga ko Kamanda James Kabarebe byabaye ngombwa kaho muri zingabo za UNITA zari ziyobewe na Jonas Savimbi akazisobanurira kataje kubarwanya ariko ashaka aho yabona ikibuga cy'indege uko cyaba kingana kose nuko cyaba kirinzwe kose maze akagikoresha. Izi ngabo zabwana Jonas Savimbi ngo ajya gukunda gusoma amateka y'igisirikare cya RP inkotanyi cyane zarasetse ziri kubanga ziti bwana James Kabarebe hari ikibuga kiba ahantu harinzwe cyane n'ingabo za guverinoma ya Eduardo dos Santos kandi hatunaniye kuhafata dufite ingabo nyinshi wowe urabigenza ute? Icyo gihe Komanda James Kabarebe yasubije abasirikare ba Savimbi ko mu ndangagaciro z'ingabo z'u Rwanda wowe urabigenza ute ritabaho. Guhera ubwo itsinda rito ry'inasi z'u Rwanda ryagiye gutata icyo kibuga risanga ngo cyari kirinzwe n'ingabo za leta 400 zifite ibitwaro bya rutura kandi kizengurutswe na za mine zitabarika. Ariko ibyo ngo ntacyo byari bivuze ku ngabo z'u Rwanda kuko zari zihangakishijwe n'uko ikibuga cy'indege cyari gito ku burebure bwa metero 1400 kandi zo zishaka nibura icyareshya na metero 1800 kugira ngo hagweho indege z'ingabo z'u Rwanda zagombaga kuza gutwara ingabo zibona aho zigwa. Bwakeye ingabo z'u Rwanda zigabaye igitero simusiga ingabo za Angola ziyabangira ingata n'ibikoresho byazo zibitaho. Ngo izi ngabo za leta ya Angola ni zizibagirwa udutendo twazibereyeho Makerado Zombo kuko zabaye nk'izikubiswe n'inkuba. Hakurikiyeho ko ingabo z'u Rwanda zikura amaboko mu mifuka. Izi ngabo z'u Rwanda kwa kundi tuzibona mu muganda n'ahandi muri za Army Weeks naho zakuye amaboko mu mifuka nuko ziyemeza gusana no kwagura ikibuga cy'indege cya Makerado Zombo zinashyiraho amatara. Ubwo kandi ni nako ingabo z'u Rwanda zabaga zihanganye n'iza leta ya Angola yambuwe iki kibuga cy'indege zashakaga kukisubiza bubi na bwiza. Nuko mu gahe gato izi ngabo turata ubutwari ziba zimaze kurangiza kubaka ikibuga cy'indege no kugishyiramo amamashini manini yagombaga kukimurikira kugira ngo indege zizajya ziva i Kigali zibone aho zigwa haba ninjoro no kumanywa. Komanda James Kabarebe wari ukuri iyi operasiyo byabaye ngombwa ko afata icyemezo cyo gusunika ingabo za Angola aho kilometero 100 ku murambaro ruzengurutse iki kibuga n'agace ka Makerado Zombo kugira ngo ari we ari inkomere z'ingabo z'u Rwanda ndetse n'ibikoresho byazo babone uko bagaruka mu rwatubyaye. Kuri Noheli mwaka 1998 nibwo ingabo z'u Rwanda zose zari zimaze kuva ku butaka bwa Angola mu gikorwa cyanabayemo guhererekanya ingabo z'u Rwanda zimurikirwa bamwe mu basirikare bakuru ba Uganda amatsinda y'Abagande babafashaga kurasa ibitwaro bya rutura. Muri iki gikorwa Kamanda James Kabarebe yabwiye General Salim Saleh wari Minisitiri w'ingabo za Uganda ko abasore b'Abagande babaye abasore badasanzwe. Mu Cyongereza yagize ati "They were really good boys, some of the best." Uyu ariko ni wari umugani ahubwo waganaga kabayeho katazibagirana mu butwari bw'ingabo z'u Rwanda ingoma ibihumbi. Ndagushimiye cyane wowe wabanye natwe kuva dutangiye iki cyegeranyo kugeza tukirangije. Ni iby'agaciro, komeza uzajye dukurikirana natwe ntabwo tuzahema kuguhereza ibyiza byinshi. Icyo tugusaba ni ugukora subscribe ugakana no kukazagera kugira ngo tuzacikwa n'ibindi byegeranyo bizajya bigusanga kuri iyi channel. Komeza kugira umunsi mwiza, Imana ikomeze ibane nawe. Amazina yanjye nitwa Ikwishimwe Emmanuel.